Iyi nyubako ni urusengero rwa ADEPR, ADEPR Gakamba. Gakamba ni mu murenge wa Mayange, aha turi mu Bugesera. Hanyuma rero uyu ni umuhanda wa Kamugenzi, mu isantere ya Kamugenzi, ugenda ukagera ku Bakoreya i Mayange, mu isantere mu Biryogo. Ndagira ngo mbereko rero ikibanza ndetse kirimo n'inzu. Uvuye kuri uru rusengero rw'abarokore cyangwa kuri ADEPR, ukamanuka muri uyu muhanda turimo, ugahita ugera ku kibanza cyiza kinini gikora ku muhanda kandi cyegereye urusengero, cyegereye n'isantere ya Kamugenzi, ahantu heza ushobora kugura ugahita wubaka, cyangwa se ukagura n'inzu irimo ugahita utura ahantu heza hari amashanyarazi ndetse hakaba n'amazi. Ikibanza ni iki rero, gifite ubuso 27 15, kuko ubuso ari metero kare 400. Amafaranga make cyane, 2,800,000, 2,800,000, ugahita wegukana iki kibanza cyiza kiri ahantu heza ku muhanda. Nk'uko mubibona, umuhanda nguyu, amazi n'amashanyarazi birahari, ni ahantu hatuwe, hari izindi nzu. 2,800,000 ugahita uhegukana. Ni iki kibanza gifite ubuso metero kare 400, ndetse n'iyi nzu nayo iri ku isoko. Iyi nzu nayo yegeranye n'iki kibanza, iyi nzu yonyine uyiguze ni miliyoni 5. Urabona ni ahantu hari amashanyarazi n'amazi. Inzu nayo yo ubwayo iri mu kibanza cya 20 15. Uyiguze miliyoni 5, wayifatanya na kino kibanza cya 2,800,000, nk'uko zihita ziba 7,800,000, ugahita wegukana kino kibanza ndetse kirimo n'inzu. 7,800,000 ugahita ugura inzu irimo n'ikibanza, ushobora guhita uyibamo uko iri, cyangwa se ukayivugururaho gato, ukayipavoma, ugahita uba mu nzu nziza. Ushobora kuhagura hose, ukagura iki kibanza kiri ku muhanda ahantu hari amajyambere, ugatanga 7,800,000, cyangwa se ukagura iki kibanza cyonyine, ukakigura cyonyine, ukakigura 2,800,000, cyangwa se ukagura iyi nzu yonyine miliyoni 5. Amahitamo ni ayawe rero, ariko iyi ni deal nkweretse, deal nziza cyane y'amafaranga make cyane, imeze nka cyamunara. Ushobora kuyigura iyi nzu yonyine, cyangwa se ukagurana ifatanye na kiriya kibanza. Turebe uburyo inzu imeze. Inzu uturutse hano ukagera kuva kuri insina, ugakomeza ukagenda ukagera hirya hariya, aha hose ni mu buso bw'inzu. Ubuso bw'inzu aha hose ugatambika, nuko ari inzu ifite parcelle ushobora kuba wakubakamo n'izindi nzu, ukagenda ugakomeza kuri iyi voka, ugakomeza ukagera hariya hepfo, ugakata hano hose. Ubu ni ubuso bw'iyi nzu ushobora kugura yonyine kuri miliyoni 5. Cya kibanza rero bifatanye nacyo ni iki ngiki, ni iki mpagazemo. Kuva hano ujya hariya ni metero 15. Kuva ari utambika ugera kuri uwo muhanda metero 27, kikaba gifite ubuso metero kare 400, ukakigura 2,800,000 cyonyine. Iyi nzu wayigura yonyine miliyoni 5, wabifatanya byose hamwe ukishyura amafaranga angana na 7,800,000, ubundi ukaba uteye ibuye rimwe wishe inyoni ebyiri. Murakoze rero, nitwa Profesa Muhigi. Gahunda ni ya yindi yo kubereka imari nziza zidahenze, ugatura neza kandi udahenzwe, mu Bugesera bw'Ubudasa, umurenge wa Mayange, nk'umurenge mwiza ugezweho w'umujyi wa kabiri kuri Nyamata ya Bugesera. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha. Cawu cawu. Gahunda nk'iyi ngiyi. Nakagaruka.